Ni ngombwa guhitamo, kuko ubuzima hari igihe budusiga kuri rond-point y'amayira menshi, ukayoberwa inzira ukwiriye kunyuramo, cyangwa ugasa n'uri muri supermarché aho uyoberwa icyo ukwiye gufata. Bisaba kumenya icyo ushaka. Birakomeye ariko ni ngombwa, kuko kudahitamo nabyo ni uguhitamo, kandi niyo udahisemo igihe kiguhitiramo ibyo utigeze utekereza. Guhitamo ni imbaraga zirema ejo hazaza. Niyo mpamvu udakeneye umuhanuzi ukubwira iby'ejo. Niba ushaka kumenya iby'ejo, reba ibyo uri guhitamo uyu munsi. Hari itandukaniro ry'abagura cyangwa bagurisha ejo habo hazaza. Abo bameze nk'abicaye mu cyamunara y'icyubahiro cyabo, amahoro yabo, umutimanama wabo, gukiranuka kwabo ndetse n'iterambere ryabo. Bahitamo kunezerwa uyu munsi batitaye ku ngaruka, cyangwa bakifuza gukira vuba batavunitse. Hari inzugi ebyiri zihora imbere y'umuntu wese: rumwe ni inzira y'umugisha, urundi ni inzira y'umuvumo, kandi wahawe imfunguzo za byombi niwe ukwiriye guhitamo urugufungura. Hari ibitazahindurwa n'amasengesho usenga, bizahindurwa n'umuryango uhitamo kwinjiramo. Turasa n'abari muri ya ngobyi ya Edeni Adamu yahozemo. Mu biti biri imbere yacu twemerewe kubirya, ariko tumenye ko hari igiti kizana urupfu, ubukene, indwara, gutsindwa mu buzima. Icyemezo kimwe cyahindura ubuzima bwawe, cyakuremera Edeni ku isi, ariko ni nacyo cyayigusohoramo. Uri uwo uriwe n'aho ugeze uyu munsi kubera ibyemezo wafashe ejo hashize. N'ejo hazaza hazagenwa n'ibyemezo ufata uyu munsi. Ushobora kuba wibaza icyo ugomba gukora, ufite amahitamo menshi imbere yawe, hari amajwi menshi wagishije inama ariko ntubone igisubizo. Dore umuti ukeneye: ni ukwitarura amajwi yose, ugatega amatwi ukumva ijwi rituje riguturuka inyuma kandi rizana amahoro mu mutima wawe. Mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo: "Nimujya kunyura iburyo cyangwa ibumoso, amatwi yawe azajya yumva ijambo riguturutse inyuma rivuga riti: 'Iyi niyo nzira, muba ariyo mukomeza.'" Ni byiza kureba ingaruka zishobora kuva mu byemezo ufata no kureba uwo uri we n'icyo amategeko cyangwa amabwiriza agutegeka, ariko hejuru ya byose hari ijwi ukeneye kumva mu mutima wawe. Imana iguhe umugisha mwinshi uhitamo neza.